Ni kwa kundi rero wa mugore arangiza nk'inshuro nk'eshatu cyangwa enye. Akenshi iyo uri umugabo urangiza vuba, ni kwa kundi ubanza ukamunyaza gake gakeya, ugasanga wa mugore uko agenda anyara gake gake, niko noneho za mbaraga zo kugira ubushake nawe w'umugabo, wowe ya mboro igakomeza ihagaze nk'igiti. Uko imboro ihagaze nk'igiti, ni kwa kundi noneho iyimucometa agahita arangiza, mwese mukarangiriza rimwe. Njye nkunda kunyonga irimo, ntabwo nkunda kunyonga itarimo. Hey! Byongera kuba umugabo yaryoherwa kandi akaba yakumva uburyohe bw'igituba uburyo kiryoshyemo. Buriya kunyongera umugabo biba byiza kubera yuko wa mugabo aba yumva inguni z'igituba. Buriya ziriya nguni uko ugenda unyonga niko agenda azumva, uko ugenda unyonga ushyira hirya hino, uko ugenda umanuka uzamuka, ni kwa kundi noneho aba yumva uburyohe bw'igituba, uburyo noneho za nguni zigenda zikora ku mutwe w'imboro. Rero buriya tugiye guhera kuri iki kintu. Urabizi kuri wa munsi w'isi turakurikirwa. Ariko batubajije ati ni ikihe kintu cyagufasha gukora ituru irenze? Nyine vuga ibintu bizafasha abagabo gukora ituru irenze imwe mu mabanga y'abashakanye. Zirenze zose zishimisha. Buriya agaturu karenze kamwe gakunda kuba kashimisha mu bantu bashakanye, kubera yuko burya umugore akurikirana imboro, kubera yuko imboro burya niba yaramukuye iwabo nta kindi aba akurikiranye buriya. Muri iriya boro akenshi nta kindi tuba tuyikurikiranyeho, ni uburyohe bwayo. Buriya akenshi iyo wenda yari gutera akabariro, akenshi iyo ari gutera akabariro biba byiza ko umudamu yamufasha kugira ngo ya turu irengeje imwe kugira ngo bakomerezeho, nubwo umugabo yaba ari kurangiza vuba, hari ukuntu umugabo arangiza wowe ntutume akura imboro mu gituba, kubera yuko yayikuyemo akenshi ihita igwa. Wowe narangiza imboro ikiri mu gituba cy'umudamu wiwe personnel, kwa kundi umugore n'umugabo bari mu buriri bari gukora imibonano mpuzabitsina, wowe ntabwo utuma wa mugabo ayikuramo. Uruhare burya akenshi ni ku bagore. Niba ushaka ko uryoherwa akagukorera ituru ya kabiri, wowe ntiwumva amasoro ari mu gituba cyawe yarangirijemo, gerageza uhite ufatiraho unyonge. Nka bya bindi nababwiye ngo kunyonga bifasha umugabo kuba yakumva inguni y'igituba. Unyonge, unyonge hirya no hino, hirya no hino, use nk'uyisubizamo, nk'uyimanukiramo nanone, cyangwa uyizamukiramo, biterwa n'agapositeri mwakoze. Noneho wa mugabo niko imboro ye igenda igira ubushake, ugasanga akomerejeho, bigasanga bivutsemo ituru ya kabiri. Ubwo abagabo bibazaga gutyo wababwira gute? Ikintu nibaza cyangwa wenda ntabo bibaza, sinzi impamvu abadamu badakunda kumva wenda iryo jambo nkunda kurikoresha. Ntugatume wa mugabo ukuramo imboro mu gituba, kuko iyo uyikuyemo uriya mugabo aba yarangije yacitse agatege. Wowe ntutume ayikuramo, use ayikurekeremo mu gituba, nurangiza unyonge gake gakeya, n'utabizi atangire abyige kunyonga, anyonge gake gakeya, bwa bushake wa mugabo atangira kumva uburyohe bw'igituba, uko ugenda unyonga hirya no hino niko akomeza agira ubushake n'uburyohe bwongera butangira bushyashya. Buri mugabo ituru ya mbere ntabwo aba yumvishe uburyohe, noneho ya turu ya kabiri, kuko wowe ukeneye ituru ya kabiri uri umudamu arangiza ku ituru ya kabiri, ni hahandi wa mugabo akomerezaho, ugasanga arakurongoye, ituru ya kabiri ayikoze neza kandi akumva n'uburyohe bw'igituba. Uri umugabo akenshi akunda n'ituru ya kabiri kurusha n'ituru ya mbere, kuko akenshi niho umugore arangirizamo kandi akumva n'uburyohe bw'imboro, akumva niho yumvishije neza koko cya gituba wamuhaye, akumva ko wakimuhaye koko nawe wumva ubishaka. Buriya umugore iyo amuhaye ituru ya kabiri, nawe kuko bamufashije kuba yarangiza, akarangiza vuba wenda, cyangwa ubwa kabiri ukamufasha kuba yakomerezaho, ni kwa kundi wa mugabo atangira akaryoherwa, akumva uburyohe bw'igituba, yarangiza akubwira ati koko wa mudamu we wari warampishe ibanga, ni gutya uryoshye gutya koko. Ni kwa kundi noneho atangira akakwisanzura, wa mugabo agatangira kukubwira uburyo muzajya mubikoramo, apana kuvuga ngo n'umudamu ngo ibintu ankorera ngo abikura. Oya, isanzure ku mugore wawe, n'undi yisanzure ku mugabo we. Nibiba ngombwa wenda niba nk'umugabo wawe, akenshi hari abagabo bakunda kureba ibi biganiro, abenshi bakavuga ngo ni iby'uburaya. Gerageza uwereke n'umudamu wawe muri mu buriri, mukurikirane kino kiganiro muri babiri, kugira ngo wa wundi nawe yisanzure, wa mudamu nawe akubwire uko abyumva. Izihe nama se eshatu wagira abagabo barangiza? Akenshi ubu muri iki gihe abadamu bafite ikibazo cy'abagabo babo bari kurangiza vuba. Inama nagira abagabo, akenshi iyo ndwara ibarimo, mugerageze mukore nk'ako kantu nababwiye ko kudahita ukura imboro mu gituba, uzajya uyirekeramo wumve ubushyuhe bw'igituba. Akenshi wisanga wa mudamu yagufashije, akagufasha akajya anyonga, bwa bushake bukagaruka vuba. Nubwo waba udafite ubushake, uhita utangira ugatekereza uburyo igituba ushyiramo imboro ikanyerera, ukayumviramo neza isa nk'imanukira mu gituba, nawe ugatangira ukumva uburyohe ugakomerezaho. Kandi mujye muryoherwa mu gihe umugabo ari kukurongora. Ntimukajye umugore kugira ngo arangize, akenshi nabwo nibyo ngiye kuvuga. Hari abagore bafite ikibazo, barwara imitwe, barwara imigongo, barwara umubiri wose, ugasanga umugore yirirwa ataka umugongo cyangwa arwaye umutwe. Dore ibanga ryo kugira ngo urangize: nimba uzi yuko ushaka kurangiza vuba, higituma umugabo neza, umuhe umwanya, umubwire ati: "Chéri, njyewe ndashaka ko ukinkubitira," ku buryo wa mugabo afata umwanya nawe akavuga ati: "Ngiye gushaka umwanya nzakunyaze." Buriya umugore uko anyara, iyo umugore anyaye, buriya uko akomeza asohora ari amavangingo, uko agenda yamena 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 ya mavangingo, ni kwa kundi umudamu burya arangiriza muri ya mavangingo. Apana ya mavangingo amwe ngo y'inzoga. Nimba ushaka kumenya ko umugore wawe ari umugore unyara koko, uzamupime atanyweye ibintu birimo liqueur. Akenshi umugore yanyweye liqueur hari igihe akuvangira. Iyo akuvangiye rero ntawe wabyibwira. Buriya amavangingo y'umugore urangiza, uko ari kumunyaza arangiza, aba ari amavangingo y'umweru, amwe ubona ku ishuka atagaragaraho ikizinga. Ni kwa kundi rero wa mugore arangiza nk'inshuro imwe, eshatu cyangwa enye. Akenshi iyo uri umugabo urangiza vuba, ni kwa kundi ubanza ukamunyaza gake gakeya, ugasanga wa mugore uko agenda anyara gake gake, niko noneho za mbaraga zo kugira ubushake nawe w'umugabo wowe, ya mboro igakomeza ihagaze nk'igiti. Uko imboro ihagaze nk'igiti, ni kwa kundi noneho iyimucometa agahita arangiza, mwese mukarangiriza rimwe.